Ok, tukonje kuwa ikaze mwese mukurikirana Tarot Technology. Uyu munsi rero tukonje kugaruka turebera hamwe ibintu byagufasha gutera imbere muri networking. Nkuko tubizi rero, networking ni uburyo bugezweho kandi bwiza bwo gukorera amafaranga utavuye aho uri, hifashishijwe abandi bantu mu kwamamaza ibintu, bakakujoininga cyangwa se bakifatanya nawe mu kwamamaza, bityo ukunguka gutyo. Hari uburyo rero twakusanyije bushobora kugufasha gutera imbere muri ubwo buryo, nawe ukabasha gukorera ku mafaranga yo muri networking utavuye aho uri. Nyuma rero yo kumva ko hari abantu bijya bigora mu gukorera amafaranga online, twateguye izi ngingo zigera kuri enye zagufasha gukorera amafaranga utavuye aho uri mu buryo bwa networking. Ngira ngo rero nk'uko mubibona hano kuri screen, ikintu cya mbere kizagufasha gukorera amafaranga muri networking neza ni ugukora icyo twita save for save. Tuvuze save for save ni ijambo risobanuye cyangwa ugenekereje mu Kinyarwanda kubika ndetse no kubika. Akaba ari byo terimu ikunda gukoreshwa isobanuye gusavinga cyangwa kubika amanimero y'abantu batandukanye muri telefone yawe ndetse nabo bakabika iyawe. Aha bagiranya byibura ko wabika nimero nka 40 ku munsi, ariko si itegeko nta nubwo ari ihame. Izo wabasha kubika zose upfa kuba wagerageje. Iyo ubitse nimero y'umuntu nawe akabika iyawe, nkuko tubizi cyane bifasha mu kwamamaza binyuze kuri WhatsApp status. Muri iki gihe ntabwo bikiri ngombwa cyane mu bintu bya networking cyangwa se bijyanye n'amafaranga kwamamaza ukoresheje izindi mbuga nkoranyambaga, ahubwo hagezweho kwamamaza hakoreshejwe urubuga rwa WhatsApp. Ari nk'umuntu usanga afite nk'abantu bareba status ye mu masaha 24 imaraho, ugasanga byibura irebwa n'abantu barenga 1000. Uwo nguwo apostinze nk'inkuru cyangwa se ikintu ashaka ko abandi bamwiyungaho kugira ngo bafatanye, ntabwo byibura mu bantu 1000 barebye status ye haburamo abantu na 200, ntabwo bishoboka. Ubu buryo rero nk'uko mubibona bwagufasha kujya upresenta opportunite ukabona abantu benshi bakwiyungaho. Dukomeje rero n'uburyo bwa kabiri, hari icyo twita status hyping. Status hyping ni uburyo bwo gupostinga kuri status yawe byibura amafoto 3 ya business urimo gukora, haba kuri WhatsApp, haba kuri Facebook cyangwa se kuri Instagram ndetse n'izindi mbuga nkoranyambaga zose waba ukoresha. Gerageza byibura postinge buri munsi werekane status yawe. Umuntu nabona business uri gukora uyu munsi akongera akayibona ejo, ejo bundi akongera akayibona, uko biri kose ntabwo azabura kukubaza ese business ikora gute. Kandi nanone hari uwari yareba status yawe uyu munsi ejo ntayirebe, cyangwa se uyu munsi akaba atabonetse ngo ayirebe ariko ejo akaza kubireba. Niyo mpamvu biri ngombwa byibura gerageza upostinge buri munsi business urimo gukora. Ikintu cya gatatu rero kizagufasha, gerageza ubwire abantu bashya barenze 2 business urimo gukora. Byibura nubwo batakwiyungaho ngo mukorane, ariko hari igihe bazashaka kwinjira. Niba bashaka kwinjira kugira ngo baze bakwiyungeho mukorane, ntabwo bazajya kureba undi muntu cyangwa bajye kubaza muri Google, ahubwo azaza kureba wa muntu wigeze kumva abivugaho ari we wowe, aze umufashe gusobanukirwa iyo business. Ikintu cya kane rero cyagufasha, tegura timu yawe ndetse unayigisha uburyo yatera imbere muri networking. Bereka uburyo networking ikora, ubigishe buri kimwe cyose. Ibi nubikora bizatuma basobanukirwa babashe gukora ibintu bumva neza. Niba bakora ibintu bumva neza bizaba byarira inyungu ndetse nawe wungukiremo. Irinde kubeshya timu yawe mu byo babwira abantu bose wigisha kuri iyo networking cyangwa se utoza kugira ngo bakuyoboke. Irinde kubabeshya kuko iyo babwiye ibintu bitari mu kuri, nta kuri kubirimo, akenshi umubona uyu munsi ariko ikindi gihe ntago wamubona. Iyo umubwiye neza ukamwigisha neza ibintu biri mu kuri, n'ikindi gihe bituma aza ari wowe ashaka kugira ngo wongere umubwire ukuri
umufashe mu buryo yatera imbere neza. Izi nizo ngingo enye twari twabateguriye tuvugaho zagufasha mu gutera imbere hamwe na networking. Ibi nubigerageza ukabikora nta kabuza muri networking uzatsinda rwose. Naha dusoreje rero ikiganiro cyacu uyu munsi. Niba utarakora subscribe, twagusaba kubikora kugira ngo utazajya ucikanwa n'ibindi biganiro byose bijyanye n'ikoranabuhanga binyura kuri iyi channel ya Staro Technology. Naha rero dusoreje, amahirwe masa.